tujya kwakira umunyarwenya witwa Pirate. Ladies and gentlemen, put your hands together for Pirate. Kiti ya bokonzi nayo Yesu we ereka makasi nani ya kolongolo yo toko voka yote obampa kamikolo baba mama bilenge decide ya kutombola kitoyo ya bokonzi ya Yesu. Kiti ya bokonzi nayo Yesu we ereka makasi nani ya kolongolo yo toko voka yote obampa kamikolo baba mama bilenge decide ya kutombola kitoyo ya bokonzi ya hola ntago nzi kubyina mwamundenganyije ariko ubonye uburyo bari kwinanura ahangaha muba muhaze mwana muba muhaze biriya bintu bikoze wabwiriwe utacya baragushyingura muba muhaze ruti mu kanya bavuze ngo abantu bafite impano njye wumva impano mfite hari indirimbo ugira ariko ubundi nagusuhuje komera cyane mwene musoma ndera nagusuhuje mfite impano ari indirimbo ufite yitwa musoma ndera njyewe mama wanjye yitwa Nyirabaragwira nshaka kuzayikorera remix ahantu washyize musoma ndera nkashyiramo Nyirabaragwira noneho njyewe nitwa Pirate ubwo nzaririmba ngo munkomera amashyi y'ikinimba nterure ndirimbe Nyirabaragwira we Nyirabaragwi ndamukunda cyane nyina wa Pirate Gwira ndamwamamaje nime yarakoze kumbyara nanjye ndamwamamaje ahubwo ndamubwira itashinga nabwo itashinga ubushera mu ntuza muri quartier ariko murabona ukuntu tsigaye nambaye ikintu nkundira abakobwa ni kimwe nabaye umusitari mu rugo iwacu ni mu Ruhengeri ni naho naje nturutse abakobwa nabana beza hari igikobwa cyitwa Muja wa Maria Marikerere nagiterese niga mu wa 3 segonderi kandi maze umwaka nsoje mu wa 6 segonderi kumva ari kubura nk'imyaka nagiye kugitereta ntago cyari gifite isuri shamaje gusa cyari gifite urubuno runini nagiye kugitereta ndakibwira arumva ukuntu muri guseka muba muhaze kweri abanyamugi muhaga nabi nyumvira nuko noneho ndagitereta ndakibwira nti none ni mwana Muja Mariya ko nkukundaga wambabariye koko ubwo nari nkira agasore kakagirigiri nzanya agasura ruko ngeze i Kigali kirambwira ngo kizabitekerezaho ndategereza imyaka 4 yari ishize none ejo bundi ntangiye gukora ahanga guperforminga nambaye costume nkashyira kuri Facebook no kuri WhatsApp umukobwa akagira gute akabibona noneho aho yabiboneye ejo bundi ku cyumwe najya kumva hashize imyaka 4 tari yansubiza najya kumva numve telefone iramamagaye ngalo none nsigaye nariza akantu ko kuvuga ngo bitesha nturinde ngo ubuse ntago nyibuka nivuga mwana vuga ndi i Kigali ntago uri kumva ko ndi muri Feruje arangije arambwira ngo ni Muja wa Maria Marikerere ni nakwibutse ni none wanshakiraga iki we ngo naricaga kukubwira ngo narabyemeye ingoda kwambara neza bituma ugira confidence bakagwa n'icyubahiro nawe utari ugifite nubwo ndi umukaritasi ariko anganda abayoboye nta mukaritasi wambara ikote ubu mw'iyi minsi kubera ukundi kwambara amakote ubu ndi kwiyongoza igikobwa cy'umucamanza museke vuba mani igihe nta mafaranga ugire vuba mani ibi bitara biri kugira mu birebeshe noneho gutya muri kubona nambaye
nubwo ndi umunyacyaro ko baba banyambitse nkasa neza, ni yitwa Uno Fashion Suit, niba yagize uruhare mu kugira ngo nse neza gutya, muyihereza amashyi. Aha, hari indirimbo nigeze kuririmbira Ariel Ways yo mu Gifefeko. Hari abantu benshi banyishyuza Igifefeko, muragishaka? Reka mbaririmbire indirimbo ya Neringabo imyaka 3, sibyo? Imyaka 3. Njya kubarimba igitero kimwe na chorus. Hari abantu bayinyishyuzaga, reka mbakorera umuti tutadukomeza n'amakuru ya pirate. Twasezenyera ko tutazahemukira ngo ni mikapa yadutandunyaka urandage onsiraga mfeti no kuzabyubahizari insimize shibindage bikorame nibigerazo ge bitiyorange mu mumati akabaro bantepika kambuza maro sinari konzi bibazaba manyuyaga ndahi niyo bya zakorame nkongera mva kujwi iryawe kuri telefone gusa sinizege nshikigene ko kunari ko nzinza kunoba none uwo nsimurazege ngenda mvunuye zu ibyimoshi ikamye tutishe zina kunoba ndazibika ihege ikibaza bumumati narihanye nga naragutegeje none ibi byimoshi binyuye zumumati sinizege namwe nshikigene natsimu numwe nifuje kugucimanyu byari bikoyeme narabishoyebo nge konzuruwi mana yangeyene. Okay, twagiye n'amakuru ya pirate. Reka dutangire n'amakuru yacu ya pirate. Na makuru yuzuye umukungugu, amakuru yaboze ayagaze na yatoye uruhumbu. Byiringiro rage salama. Ndagufanaga. Ni mwebwe. Cha mwana wigeze guhusha igitego man. Ubundi kumva naguhona. Wigeze guhusha igitego. Koko mu mwanya wa. Koko. Okay, reka twikomereze n'amakuru yacu ya pirate. Igihe n'amafaranga museke vuba mwana. Time is money. APR iyo yakinye na Rayon Sport, mama wanjye afana Rayon nkafana APR. Iyo Rayon yatsinze mu rugo ubwo abafana ba APR bose ntago turya. Wigeze gutuma mburara mwana. Kandi iki gitego cyari gutuma dutsinda. None urahura yicaye. Okay, twagiye. Seke twigire mu makuru ya pirate. Amakuru yacu ya pirate mugiye kugezwaho nanjye pirate Minisitiri wa Magendu guturuka muri Minisitiri ishinzwe gucugusa no kurengera igifumi nikwi umwana wize igifaransa kagero bamubwira ngo derezino skura head qui conquer plus chekete wa deve atometre siri image masiki pinyo kotaganyije suite fierté on prend chèvre kandi rebebe ujya gufatira n'igihe afata igihebeba tu dois savoir que mu migina sera place où il y a beaucoup rezindaya. Reka dukomeze n'amakuru yacu. Reka amakuru yacu mbagezo zimwe mu ngingo z'ingenzi. Amakuru yacu yibuze kuza kwibandaho. Amakuru yacu mu ngingo z'ingenzi nuko ndi bubagezeho impamvu y'uruzinduko rwa Bruce Melody rwo muri Amerika. Ndabagezaho impamvu yagiyeyo ndetse ndaza kubagezaho uburyo rebo ya 1:55 AM igiye gusenyuka. Ngenda bagezaho n'ukuntu ifungurwa rya Titi Brown ryaba ryaragizwe mu ruhare n'imbeba. Mbafitiye nandi makuru y'ibindi bintu tubigiye bitandukanye. Reka mutega amatwi twiyumve dutangiye n'amakuru ari kuri tere. Amakuru ya kuri tere reka dutangiye ni inkuru ivuga yuko ni inkuru iteye agahinda irasekeje ariko iranababaje. Ni inkuru ivuga yuko abantu bose abagore n'abakobwa bose bari muri iyi Jenny's Comedy Show ni ibintu bibaye bitunguranye ngo bagiye ngo kubashyira muri Onapo ngo gusa ariko ngo abasore n'abagabo ngo nabo bari muri Jenny's Comedy Show ngo nabo ngo bari buze kuza kubakona. Reka duhamagare umunyamakuru wacu uri kuri tere tumubaze ibyo bino bintu biri tugezeho niba ari byo koko. Bwana James uranyumva neza? Yego ndakumva neza studio. Urakoze kuburi kunyumva. Ni ibintu bitugezeho bikomeye cyane. Ahari na makuru angezeho kano kanya yuko ngo
abakobwa ngo n'abagore yuko ngo baba bagiye kubashyira muri onapo kano kanya ngo ariko barasanga yarasanzwe yirimo ngo bari buze kuza kumudiha. Ese aya makuru yaba ariyo cyangwa ni ibinyoma? Yego rwose iyo nkuru ni impamo kuko n'abaganga bari bukora icyo gikorwa ndimo kubabona hano bafite ndetse n'inkoni zikabije cyane. Ampaye James si abagore n'abakobwa gusa ngo kuko abagabo n'abasore bose ngo bari hano ngo bari buze ngo kuza kubakona. Ese nubwo ari amakuru ya pirate, ese ibyo amatwi yanjye ari kumva nibyo cyangwa ntago ari byo? Urakoze cyane. Ibyo amatwi yawe yumvise nibyo byo kuko ndimo kubibonesha amaso. Ubahanga mpagaze abapolisi bamaze kuzenguruka iryo hema mwicayemo, kandi ngo mbere y'icyo gikorwa cyo gushyira abagore n'abakobwa muri onapo ngo barabanza igikorwa cyo gukona abagabo n'abasore kuko aribo batera mada bakayihakana. Ampaye nka data. Ese nukubera iki ibi bigiye kuba? Nukubera iki? Iki ngo ni igikorwa cyateguwe neza cyane kugira ngo mu buryo bwo kwereka abaturage bose ko ari nta munyarwanda uri hejuru y'amategeko. None se njyewe dore nanjye narindi muri Jenny's Comedy Show ariko njye narindi kubagezaho amakuru ya pirate. Ubu sinanjye bari buze kunkonara. Nakubeshye sinakubeshyira umugenzi wanjye barakurira rwa rutogo kuko amakuru namenye nabashije kumenya nitonze nuko ahubwo usibye no kugukona ngo ahubwo wewe barazanamo no kugondagura. Umva bro, uranyumva? Nose nta kuntu njyewe nabamenya wadusabira imbabazi? Urwishigishi yararusoma. Reka dukomeze n'amakuru yacu. Ni inkuru ya nyuma ngiye kubagezaho. Ni inkuru ivuga yuko nibyahishuwe ku rugendo rwa Bruce Melody rwo kujya muri Amerika, aho bivugwa yuko ngo yaba yaragiye ngo kumenyekanisha indirimbo ye afitenye na Shaggy. Gusa ariko amakuru dukesha ibitangazamakuru byandika nka Kigali Ibihuha Today, Pirate News ndetse na African Semuhanuka Post bikaba byaduhishuriye yuko ngo Bruce Melody ngo yaba yarabonye ko rebo ya 155 AM igiye gusenyuka ngo yarangiza akahita yigira muri Amerika. Gusa ngo nuko yagize amahirwe akahita abona y'akazi ngo ko kubarura abanyamerika bose bafite uruhara ngo ndetse no kuvugiriza induru urubyiruko rugenda rwambaye pocket. Nyuma y'ibyo ngibyo rero ngakumiro n'umusuzi w'abafundi ngo Element nawe ngo 155 AM ngagiye kuyivamo ngo ibyuma by'umuziki ngagiye kwita bigurisha kanyombya. Gusa amakuru wakwizera nuko ngagiye kwitayobera muri kariyeri y'igisharupansiye. Bosi wabo Coach Gayeri nawe ngari gukurikiranwa n'iperereza ngo kuko arakekwaho kuba afite ubwanwa busa neza neza n'ubwo umugabo bavuzaga induru urupfu n'inzara byarwanaga. Reka mbagezeho n'inkuru ya nyuma nigendera ngo burya ngo imbeba nubwo zifatwa nkaho zitagira akamaro nyamara ahubwo ngo birahwihwiswa ko hari abagabo baba batanga komande muri za restaurant ngo bakazibatekera ngo kuko havumbuye ko agasosi kazo ngo kaba gatera kanyabugabo. Nyamara ngo iby'Imana yajemo ngo n'ibivuzo biramera. Ibi byaje bikurikira video ya Shadibu yagiye hanze yitotomba avuga yuko imbeba zimumereye nabi ko hari igihe zijya zimwisigira puderi. Ibyo byaje bikurikira icyo utaruzi nuko ifungurwa rya Titi Brown ryagizwemo uruhare n'imbeba bitewe n'umucamanza wari inyama. Hanyuma aza gukora kuri dosiye atakarabye intoki, bityo imbeba zinjira mu bubiko bw'urukiko zirayiguguna zirayirangiza. Ku munsi wo kumukatira bashatse dosiye barayibura. Murakoze cyane. Kabukinga hongera inyana ubwatsi, kabukinga